ubwoba butangira kunyica nabonye yinjiye njyewe nsa nk'umusanganira ngiye kumubwira ibintu byabaye nzi ko atabizi byabaye yahise asunika murabyumva ambwira n'ibigambo bibi nuko baza basatira mama baramubaza ngo utwite iki harya ngo izo ngo sinzoka ziri kwihinangura mu nda nuko ndanje ndaza ndababwira mureke mama mfite donc gushira amanga ku bugoryi niko nabyita barongera baransubika umuntu interahamwe ya mbere ihita ifata ubuhiri imukubita mu mutwe mama arataka cyane umwe abonye atatse araseka cyane n'igitwenge cy'agasuzuguro undi nawe araza nawe yongera hahandi n'ubundi bakubise mama asa nk'uciye ariko arakomeza arataka wa wundi twari duturanye aratangira araza mutema hano mama yatakaga nanjye ngataka ko mama yatakaga nanjye ngataka ndimo ndamusabira imbabazi mama babonye yakomeje kubabara baraseka cyane n'igitwenge ngo ukuntu babyitaga uzi ko inzoka ngo zitinda gupfa di mpita numva nkumbuye mama kuko yaratatse mbabwije ukuri niyo mwibutse uburyo yatakaga mpita mfata moto nkajya ku rwibutso mama yatatse rimwe ubwa kabiri sinongera kumva ijwi rye nahise ngo igihumure ndongera ndakanguka nako nsanga baracyari kumutema mperuka papa aza kunyakira gusa ampa amazi azi ko banemye nta yindi sura ya papa nongeye kubona icyo gihe bahita bafata abakecuru abagore abasore abagabo bose bagenda babacamo ibice bafata abana nanjye ubwabo bana ubwo nari ndimo urabona nka kuriya muba mugiye gucana umuriro banshyira hasi abandi bana bo bashyira hejuru gutyo hejuru yacu bashyiraho matera na peteroli bararasa kugira ngo twicwe n'uwo muriro byananiye kubyibagirwa even now ntabwo ari ikintu umuntu ashobora kuba yahita yibagirwa ndibuka abana bari bari hejuru yanjye nuko njya kubona mbona mu masaha ya saa munani njya kubona mbona inkotanyi ziraje zikajya zifata abadoka bagihumeka bakazana imiryango akaba ariho bayitereka noneho bangezeho babona nahiye cyane umusirikare umwe arambwira ngo umwe n'umuheke
Reka duhe umwanya Alice karibu. Nitwa Umutoni Alice nkuko nabivuze mwene Kalisa Karixt na Kabatesi Claudette. Navukiye ku Kicukiro mu karere ka Kicukiro, Murenge wa Kicukiro, Kagari ka Kicukiro. Aya mateka yacu ni amateka akomeye, ni amateka ushobora kuvuga ko wabayemo, umuntu akibaza uko wayabayemo. Hari ku itariki 7 ari mu gitondo, byabaye mbere y'itariki 8, hari ku itariki 7, hari mu gitondo nko mu masaha 4, ariko nijoro mbere y'uko tujya kuryama, papa yanze ko tujya kuryama mu cyumba cyacu, aravuga ngo tuze mu cyumba cyabo. Twe tukumva ni byiza kuba turaranye n'ababyeyi, ariko ntitumenye ibyo ari byo. Ariko ukabona papa afite ubwoba bwinshi, ariko kuko ubu ngubu nkuze nibwo ntangiye kwibuka iyo sura ya papa n'uburyo yavugaga, ubona asa nk'utitira. Ariko nkumva ni byiza kuba papa avuze ngo tujye kuryama, nkumva oh, ni byiza cyane. Ni njye furi iwacu, twavutse turi babiri, nkurikirwa n'umukobwa umwe. Twari bato, urabyumva, urumva twaraye dusa nk'abashotora papa. Umwana iyo muryamanye donc abishaka aragushotora, papa akakubwira inkuru. Nuko bukeye rero mu gitondo, twakundaga kubyuka, abana murabizi iyo babyutse barasohoka bakajya hanze bagakina ko bashaka, ariko icyo gihe papa ntabwo yabitwemereye, barafunze umuryango. Bigeze nko mu masaha 4 nihuse, twumva ruguru yo mu rugo, twumva interamwe zirimo ziraririmba zinakubitanya imihoro. Hari ukuntu iyo ukubitanyije ibyuma bisakuza cyane. Noneho njyewe nsa nk'ujya kurunguruka munsi y'urugi, twari tucyubaka inzu yari itaruzura, nta rupangu rwari ruriho, ku buryo iyo uhagararaga muri salo warebaga hanze. So njye rero nagiraga amatsiko cyane, nsa nk'ugiye gupfukama ngo ndebe ku muhanda ibintu birimo birahabera, ko numvaga nshaka kubireba. Noneho papa we naramucitse, ntiyabona yuko nagiye, araza arankurura asa nk'umbwira nk'umpitura ambwira nabi, mpaguruka niruka ko ndi umwana, sinumvaga ibyo ari byo, sinumvaga iyo nduru ikivuze. Gusa hari indirimbo baririmbaga ngo tuzabatsemba, twongere tubatsembe, iyo ndirimbo hari ukuntu nko muri mucaka cyangwa ahandi hantu njya mbyumva baririmba iyo ndirimbo, nkumva simerewe neza. So numva bari kuririmba gutyo, papa amaze kunsubiza inyuma nsa nk'uwikanzemo, ati mwicare hamwe, ntihagire umwana usohoka, ntihagire umwana usakuza. So inzu yacu rero, kuko nta rupangu rwari ruriho kugira ngo wenda bibe byabagora kuba bakwinjira, niyo numva baba barahereyeho. Baraza barakomanga cyane, papa yanga gufungura, barakomanga cyane, yanga gufungura. Barangije bafata amabuye bamenagura ibirahuri byo muri salo, bakuraho rido, kuko twahise tuva muri salo dusha nk'abagiye kwihisha muri koridoro. Nibwo ubwoba bwatangiye kunyica, papa aravuga ngo mucicike, ntagire umwana usakuza. Iyo rero umwana abo umubwiye utyo, ni ukuri araceceka pe. Turaceceka, noneho nkabona mama nkabona ari kurira, nkabona yabuze icyo afata n'icyo areka. Mama yari umudamu munini, icyo gihe yari atwite, kandi yari atwite inda nkuru cyane. Noneho interahamwe tugira Imana
zisa nk'izigiye ashira nk'iminota mikeya sinabara ngo ningahe ariko ubwoba icyo gihe buhita butangira buratwica ariko papa akagarura akabaraga akatubwira muceceke muceceke muhumure muhumure noneho hashize umwanya numva abwiye mama ngo se ngo wareka ngo kuko twari dutuye hafi ya eto ntabwo ari kure ya eto ya Kicukiro ni hafi cyane ati se mwaje tukagenda muri eto ko numva ko ngo hariyo abaminwari mama aravuga ati se urabona nanagira yari munini cyane akuriwe yanga kujyayo noneho papa afata murumuna wanjye ati yewe ati ndabizi kuri budusange ati nimuze tugende irememe akabaraga uze tuzamuke hari hafi ntabwo hari kure papa afata murumuna wanjye muto aramuzamukana bajya muri eto bageze muri eto njyewe nanga ku donc gusohokana nabo navuga ni ndazana na mama ndazana na mama kuko nabonaga mama atameze neza afite ubwoba arimo ararira navuga ni ntabwo ndi bujyane namwe ndazana na mama ariko nkumva ibyo bintu byabaye biri bukemuke nkumva biri bukemuke hahandi ikintu kiba kumva biri bukemuke kuko papa arahari na mama arahari nkumva nta kibazo ariko ubwoba nkumva ndabufite noneho papa aratureka abwira mama ngo wibuke ijambo nkubwiye ngo mudusange muri eto mama aravuga ati nuko mama arangije ahita agenda yicara muri saro ubona asa nk'uwataye ubwenge ubona asa nk'uwataye umutwe yicara muri saro ndabyibuka intebe yasaga nk'ijya kwegera urugi rwo muri saro niyo yicayeho kandi mwibuke ko ibirahuri bya saro bari babimenye mama yicara kuri iyo ntebe kuko niyo yari nini niyo yakundaga kwicaramo arongera aragenda yicaramo ndavuga nti mama papa yatubujije kwicara muri iyo ntebe ngwino tujye mu cyumba ngo ya muto mama yanyitaga mutoni ngo ya muto ngo icara ahubwo ngo nangu muri saro ubona ari donc yataye ubwenge handi umubyeyi ubona yataye imbaraga pe ubu nibwo bigenda bigaruka mutu mama yari arimo mama nanjye namubwiye ok ndaza mwegera iruhande ariko mfite ubwoba ndimo ndatitira mama ari kurira ariko nkanjye nk'umwana nkumva ubwo mama hari nkumva ibyo bintu biri bukemuke kuko mama hari yaba afite imbaraga yaba atabifite umwana muramuzi nta kibazo aba afite nuko hashize umwanya mutoya za ntera hamwe ziragaruka noneho zigarukana n'iyindi ntera hamwe twari duturanye ni nkangaha no kuri bafure iriya bafure urumva twari twegeranye cyane mama iyo yajyaga ku isoko yadusigaga muri urwo rugo ahantu hose yajyaga abana twarakinanaga mbese hari hameze nk'iwacu noneho uwo mugabo barazana arazabwira mama muri iyo ntebe yicayemo kwereka ngo dore kira byataraye mu ntebe ubwoba butangira kunyica nabonye yinjiye njyewe nsa nk'umusanganira ngiye kumubwira ibintu byabaye nzi ko atabizi byabaye yahise asunika murabyumva ambwira n'ibigambo bibi nuko baza basatira mama baramubaza ngo utwite iki harya ngo ubwo izo ngo sinzoka ziri kwihinangura mu nda nuko ndaje ndaza ndababwira mureke mama mfite donc gushira amanga ku bugoryi niko nabyita barongera baransubika umuntu interahamwe ya mbere ihita ifata ubuhiri imukubita mu mutwe mama arataka cyane arababwira ati ndabinginze mumbabarire nta mbaraga mfite zo kurwana namwe nta n'icyo mfite byibura ngo mbahe baramusubiza ati ibyo dushaka byose urabifite nari mpagaze interahamwe iza insatira
ngo ni wongera kuvuga ngo ndakwica ndakwica izisatira ariko ubwo yagiraga ngo simpumirize sinshyire nuko namaboko ku maso kugira ngo ntarebe ibyo bagiye gukorera mama icyo gihe mama bamukubita ubuhiri yaratatse umwe abonye atatse araseka cyane n'igitwenge cy'agasuzuguro undi nawe araza nawe yongera hahandi n'ubundi bakubise mama asa nk'uciye ariko arakomeza arataka wa wundi duturanye twari duturanye aratangira araza mutema hano mama nabwo arataka cyane ariko ataka bwa bubabare bukomeye hahandi umuntu ataka ububabare bwamurenze ataka avuga ngo muto ngo sohoka sohoka nanjye aho ndi ya nterahamwe yari yanshyizeho akaguru nari nicaye mu nguni yanshyizeho akaguru ngo nahaguruka nasa nk'utatse uko mama yatakaga nanjye ngataka ko mama yatakaga nanjye ngataka ndimo ndamusabira imbabazi mama babonye yakomeje kubabara baraseka baraseka cyane n'igitwenge ngo yo ngo ukuntu babyitaga uzi uko inzoka ngo zitinda gupfa di ngo muze twese duhurizeho imbaraga mama bamuhuriraho baramutema pe mama yatatse rimwe ubwa kabiri sinongera kumva ijwi rye nahise ngo igihumure ndongera ndakanguka nako nsanga baracyari kumutema nkajya ku rwibutso kuko n'izisaga ntabwo biramvamo nuko ikanguka nsanga ya nterahamwe duturanye iracyahagaze ambonye ngo ako ngo ntimukice ngo nikadutekereze umwanya ngo ndabizi ngo kapfuye barasohoka baragenda ntacyo bankozeho uretse ubwo kumutaza abandi no kuvuga ibigambo bibi hanyuma ndakomeza nicara aho ngaho mvuze induru ndira mba murumva nta kintu nari gufata byibura ngo umbe nafata amaboko cyangwa iki bari bamugize nabi nuko ahita haza umubyeyi twari duturanye n'ubu sindongera kumubona ubwo asanga nawe yaritaye araza asanga mama bamwishe ariko ngo muto ni ngo sohoka sinzi aho yari abaciye kuko barasohotse nawe asa nk'uhita winjira asanga mama ibyo byarangiye hanyuma arambwira ngo sohoka akimbwira ngo sohoke nawe ahita akomeza sinzi ahandi hantu yarengeye nubwo muheruka
njerero nzamuka uwo muhanda usamuherekeza kureta kuko papa yavuze ngo tujye kureta kureta hari hafi yo mu rugo ntago nari impayobewe ndazamuka icyo gihe nari mfite igipupe ngenda nzamuka ndi kurira mfite icyo gipupe nkora n'umudamu wari utuye ruguru y'iwacu n'ubu aracyahari arambaza ngo mama ari he ndavuga ntiyapfuye papa ari he ndamubwira nawe ngo ntago mbizi ntigusa yavuze ko yagiye mu reto uwo mumama aramfata anjyana mu reto ngize imana ngeze mu reto nsanga papa ntago natinze kumubona nahise mubona aza yiruka arira kuko icyo gihe nabwo nari nuzuye amaraso agira ngo nanjye banemye aza ansanganira ati umeze neza nta kibazo ndavuga nta kibazo ariko ndi kurira namwe murabyumva uko nari meze nuko hashize akanya haza abantu baravuga ngo tumanuke ngo tujye kuri senide ngo niho hari ubutabazi ngo inkotanyi ngo niho ziri icyo gihe rero iyo wumvaga inkotanyi bahitaga bumva imbaraga zije ngira ngo nashimire umukuru w'igihugu kubw'icyo gikorwa cyiza yakoze kuko nkeka ko twarokotse kubera bo Imana ijye ibaha umugisha mvuga ngo ningira amahirwe yo kumubona nzamubwira ijambo rimwe gusa kuko yagize neza nuko turamanuka tugeze Sonatube ariko tutaramanuka interahamwe zari zamaze kugota aho hantu turi barimo gukomanya kwa kundi bakomanyaga imihoro ubwoba nabwo burakomeza buranyica n'abandi twese twari kumwe nuko baratumanura icyo gihe abaminwari iyo nkuru sinyisubiramo bari bamaze kugenda interahamwe rero ziba zibonye umwanya turamanuka tujya Sonatube tukihagera bahita baducamo ibice bitatu noneho baratangira baravuga ngo abatutsi bajya aha n'abahutu bajya aha ngo buri umwe atangire yerekane icyo afite ndabyibuka hari abatangaga amashenete hari abatangaga amafaranga mbese uwabaga afite ikintu cy'agaciro yaragitangaga byibura ngo barokoke bakimara kubitanga hahita haza interahamwe imwe iravuga ngo ariko se ngo uyu mwanya ngo muri guta n'uwiki ngo muri guta umwanya imbere y'inzoka nta n'isoni abantu b'abagabo nuko baratangira batwahukamo baratangira barica twari tuzi yuko tugiye kurokoka baratangira barica abana abagabo nuko mu kuzamuka bamaze nimba ari kunanirwa turongera turazamuka nibwo mwumva ruriya rugendo twakoze twerekeza i Nyanza ya Kicukiro ariko iyo hagiraga utaka cyangwa iyo hagiraga urira murumva ibyo bahitaga bamukorera so turagenda tugeze i Nyanza nihuse urwo rugendo rwabaye rubi cyane uriya muhanda wari utarajyamo kaburimbo wari mubi cyane ngaho bishe ngaho ahinga iziri kurya mbese byari bibi cyane turazamuka tugeze i Nyanza nabwo bisa nkaho dukoze ikintu cy'uruziga izo nterahamwe zikora ikintu cy'uruziga tujya hagati ubu ntabwo bigeze babaza ngo abahutu b'abatutsi gusa nabyo barabivuze ariko iyo babazaga gutyo nta kindi babaga bagiye gukora ni ukutumara nibuke ko nari nasigaranye na papa ndetse na murumuna wanjye muri urwo rugendo rubi tunyuranyuranamo tuza kuburana nsigara ngenyine bo ndababura mperuka papa aza kunyakira gusa ampa amazi azi ko banemye nta yindi sura ya papa nongeye kubona akomezanya ubwo na murumuna wanjye
kugeza inyanza ubwo baratangira bararasana uwagize imana n'uwarashwe n'ayo masasu nyuma babonye amasasu abashiranye baratangira baratema icyo gihe bahita bafata abakecuru abagore abasore abagabo bose bagenda babacamo ibice bafata abana nanjye ubwabo bana ubwo nari ndimo urabona nka kuriya muba mugiye gucana umuriro bashyira hasi abandi bana babo bashyira hejuru gutyo hejuru yacu bashyiraho matera na peteroli bararasa kugira ngo kwicwe n'uwo muriro amarira yari aho hantu n'amaraso yari arimo arameneka hejuru y'aho hantu mu by'ukuri byananiye kubyibagirwa even now ntabwo ari ikintu umuntu ashobora kuba yahita yibagirwa ndibuka abana bari bari hejuru yanjye baratakaga cyane umwana ugerageje kuvaho bakamusubizaho cyangwa bakamutema njye ubwo ndi hasi bya bishashi by'impu bya matera bikagenda bimanuka bidutwika nagiye mbona mu nzira nkibuka gutaka kw'abo bana binanira kwihangana umuntu ashobora kubivuga gutya mukumva ni isitwari ariko mu by'ukuri ko byari ibihe byoroshye nihuse nihuse mwibuke ko twese twari twahiye nari mfite imisatsi myinshi cyane nahiye mu mugongo nahiye ahantu hose kuko nubwo nari hasi ariko narahiye babona nta n'umwe uri gukoma bakagenda mbonye nta n'umwe uri gukoma icyo numvaga abantu bataka gusa nk'amaraso yuzuye ahantu hose imvura iragwa
imbaraga nimumbaze ngo azikuye ndasohoka nsohoka abantu nari ndi murabyumva bari bari hejuru yanjye bari bapfuye njye narokotse kuko nari hasi ariko nanjye ntabwo nari ndi Imana imvura iragwa nari mfite inyota nyinshi nibuke ko nahiye mu mugongo nari mfite inyota mbonye imvura iguye nsa nk'ugaramye ngo byibura imvura ntakare mu kanwa nasanga wa mubyeyi yamuhorahoje yapfu mwibuke ko imvura yari imiragwa haguye imvura nyinshi haguye imvura nyinshi bwari bumaze kwira ariko aho ndi nkibaza ngo papa ari he nkibaza ngo murumuna wanjye ari he
kuko numvaga ndi jenyine. Karakeye nabwo baraza ababaga bafite akuka bakabahoroza. Noneho mbonye bagarutse hari inyanja, hari ahantu hari icyobo, ariko atari icyobo kirekire. Mwibuke ko nari mfite ibisebe, ngenda nkwigaragura ngwa muri icyo cyobo. Nukuri baraje abantu barabica barabarangiza, akaba ari abo bishe nkabona bo bajugunyaho, ariko sinavuga. Nari mfite ibikomere byinshi, babonye nta kazi kenshi gahari. Ndabyibuka baravuze ngo aka kazi karangiye, basa nk'abaserebye ukuntu. Ariko aho ndi nari mfite inyota nyinshi cyane, numvise basa nk'abagiye, basa nk'uwongeye guhaguruka ngo ndebe ko njye numvaga mfite inyota. Ndavuga nk'iya mvura yarahiye, hari ukuntu hari amazi yirenze, hari ibiziba nari nabonye aho hirya. Nsa nk'ugiye kubimo, numva umukecuru aratatse cyane. Umukecuru yaranze anambwira ngo umuti winywe ayo mazi. Nuko iryo jambo umukecuru yahise agenda, yahise apfa, kuko nashakaga kumwegera ngo mubaze byibura aho papa na murumuna wanjye bari. Ntabwo byari bihe byoroshye, nari umwana muto, nari nabuze irengero. Nuko njya kubona mbona mu masaha ya saa munani, njya kubona mbona inkotanyi ziraje zikajya zifata abaduka bagihumeka, bakazana imiryango akaba ariho bayitereka. Noneho bangezeho babona nahiye cyane, umusirikare umwe arambwira ngo umwe nunguyege. Aratugenda tujyana ku irebero, abari babasha kugihumeka tujya ku irebero. Mu by'ukuri nari ndembye cyane, irebero mvuga ngo byibura ndaza kubonayo papa na murumuna wanjye, kuko sinari nabonye aho babica. Papa ntabwo namubonye, ndetse n'uwo murumuna wanjye nisanga turi i Burundi. Ariko aho ngaho i Burundi hari hahungiye abanyarwanda benshi cyane,
bakomeretse abo batemye abo bagize gute nza kwakirwa na famiye imwe maze yo nk'iminsi nk'ibiri famiye imwe iraza iramfata iyo famiye Imana iyo umugisha n'ubu nta babyeyi banjye bagendaga abanyarwanda babaga i Burundi bagendaga baza bashaka abana ngo babafashe babatabara abana bagize ikibazo iyo famiye ingwaho gutyo uwo mugore ntiyari yanambonye kuko nari indembe cyane mbonye atambutse mufata ku ikanzu abonye uburyo nakomeretse ahamagara bagenzi be barantura bashyira mu modoka banjyana kwa muganga baramvuza tuva naramaze umwaka urenga bari kumvuza nyuma turatahuka tugaruka mu Rwanda intambara yararangiye ariko ngaruka mu Rwanda numva mfite amatsiko yo kongera kubona papa kuko mama we bamwishe ndeba no kubona murumuna wanjye hari umubyeyi twari duturanye mbere y'intambara ari naho ba papa bakundaga kujya kenshi umukecuru aza kumenya ko narokotse aza kunsanga muri iyo famiye uko iyo famiye yahoraga irangisha umuryango wanjye uwo mukecuru abageraho mbere arababwira ati uyu mwana ndamuzi nzi n'iwabo ati se yitwaga gutya na nyina yitwaga gutya ati ndamuzi mumumpe mfite murumuna we mu by'ukuri uwo mukecuru nari muzi ntabwo namusuhuje nta n'ikindi kintu namubaje namubwiye ni isimba ariho arambwira ngo murumuna wawe ariho ngo twari kuzana ngo ariko ngo yagiye kwa muganga icyo gihe nawe ari kumwe na papa batema papa nawe baramutemye umutema ku mutwe ngo nawe yari yagiye kwivuza nihuse nibwo nongeye kubona na murumuna wanjye ubuzima busa nk'ubwongeye kugaruka ariko icyo gihe mu kugaruka famiye yo kwa mama abenshi bari barashize hasigaye famiye imwe nayo yabaga i Burundi n'indi yaturutse Tanzania abandi bose bari bashize haba kwa papa nta n'umwe wasigaye ndetse no kwa mama hasigaye izo famiye ebyiri n'abana babo hashize iminsi mike nza kubonana na tante wacu yaratuye hafi y'aho n'ubundi twavukiye hafi yo mu rugo Kicukiro aravuga ati bambwiye ko hari umwana wa murumuna wanjye warokotse ashakisha gutyo ambona gutyo famiye ubwo iradufashe ubwo iyo famiye mwibuke ni ya gatatu ngiye kubamo ubuzima busa nk'aho bugarutse mbonana na murumuna wanjye nihuse ndashimira leta y'u Rwanda ndashimira umubyeyi wacu Paul Kagame uruhare rukomeye yagize mu guhagarika aya mahano u Rwanda rukongera rukaba u Rwanda ndetse ubu tukaba turi aba mbere muri Afurika yabaye intwari ndamushimiye mbikuye ku mutima kuko njya nkunda kuvuga ngo niwe muvugabutumwa wa mbere nemera yakoze ubutumwa bwiza akaba ariyo mpamvu mpagaze hano imbere yanyu yumviye Imana abatutsi ndetse n'abandi tukaba turiho tukaba tugenda twidegembya mu nzira turi amahoro turamushimira urwo ruhare rukomeye yakoze namwe ngira ngo mbashimire kubwo gufata umwanya wanjye mukanyumva ni byinshi ntavuga ariko ndagira ngo n'uwaba atekereza
abahutu n'abatekereza tutsi icyo gikorwa tugerageze kukirwanya n'uwo twacyumva na wese tugerageze kumurwanya kuko ibyo bitekerezo nibyo byatuganishije aha nakoze kandi bahumugisha.